Amora Max TV, nothing but love. Dukomeje kubaha ikaze abakomeje gukurikira ibiganiro bya Amora Max TV. Birashoboka ko waba ugiye kwinjira mu rukundo cyangwa ranarwinjiyemo kera, ariko burya nubwo mu kinyarwanda bavuga kirazira ndetse no mu zindi ndimi zigiye zitandukanye, cyane cyane mu muco niho bikunze kuvugwa. Burya no mu rukundo mwaba muzi ko habamo kirazira zibamo cyane kandi nyinshi. Uyu munsi kirazira gukoresha amagambo runaka mu gihe uri kumwe n'umukunzi wawe. Ibi bigaragaza uwo uri we, imyitwarire yawe, yaba iy'uyu munsi ndetse n'iy'ahazaza hanyu, mwaba muri kumwe ndetse mutakinari kumwe, byose birashoboka. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuri za kirazira zishobora kuba zasenya urukundo rwanyu, zishobora kuba intandaro yo kuba urukundo rwanyu rwanarangira. Amagambo amwe n'amwe udashobora gukoresha mu rukundo cyangwa se hamwe n'umukunzi wawe mu gihe muri kumwe niyo tugiye kukubwira muri aka kanya. Ndabizi benshi muri buze kugongwa nabyo, yewe birashoboka ko nanjye naza kwisangamo, ariko twese nicyo kiba kitubesheje aha, ni uguhugurana ndetse ni no guhanana. Mu gihe uganiriza umukunzi wawe hari amagambo amwe n'amwe ushobora gukoresha bikagaragaza ko ufite imico itari myiza, bikaba byanatuma kunyuzamo ijisho hakiri kare, urukundo rwanyu rutaragira aho rugera. Ni byiza rero ko wirinda kujya ukoresha aya magambo tugiye kukubwira mu gihe uganira n'uwo wihebeye. Hari ijambo ryamamaye cyane ndetse n'aka kanya rigikoreshwa, ntazi neza niba rizanacika. Aka kajambo wangu ni akajambo kagenda gakoreshwa cyane cyane n'abantu batandukanye, cyane iyo ushaka kwereka umuntu ko ari umuntu wawe. Ntabwo iri jambo ari ryiza ryo kubwira umuntu ukunda inshuro nyinshi. Kumwita wangu bimwereka ko nta mwihariko umuha, muri benshi cyane uba ushobora kubyita. Biba byiza iri jambo riretse, cyangwa se ukagira aho urivugira, wabwira inshuti yawe yindi isanzwe ariko rikaba umwihariko kuri bo, umukunzi wawe nawe akagira umwihariko kuri we. Irindi jambo, ijambo mwana. Nubwo iri jambo rifasha umuntu kumva ko ari hafi cyane yawe, ni ijambo ritakirwa neza. Ni ijambo tutakwita ijambo nyandagazi, ariko ritubahishije umuntu bihagije. Nubwo ukunda abakeneye kumuha ibyubahiro birenze, ni ingenzi kumenya kumwubaha nubwo mwaba mwisanzuranaho. Aha ashobora gukeka ko byatwara urukundo rwanyu, ariko cyane cyane abahungu benshi ntibakunda umukobwa ubabwira ngo mwana. Niyo mpamvu niyo atabikubwira ariko akenshi burya arabigaya. Urugero, uri kumwe n'umukunzi wawe, jya wirinda kumubwira ngo ariko se mwana. Ijambo mwana ntabwo iri jambo ari ryiza. Gerageza wirinde kuvuga amagambo runaka igihe uri kumwe n'umukunzi wawe, burya umukunzi wawe ari umwihariko kuri wowe. Biba byiza rero niyo ugize umwihariko mu magambo yawe ukoresha umubwira cyangwa se muganira. Irindi jambo cyangwa se akajambo gakunze gukoreshwa, akajambo kurya umwana. Hari amagambo menshi ndibuze kugenda mbabwira, bamwe mukisangamo cyangwa ntimwisangemo, ariko hari abo muzi bayakoresha. Iri jambo rimwe mu magambo ashobora gutuma uwo ukunda akeka kuri indaya. Niri, waba uri umuhungu cyangwa se uri umukobwa, hagati y'abandi bantu wisanzeho cyangwa se muhuje igitsina, ushobora kurikoresha iri jambo. Nubwo atari ryiza namba, gusa uzaryirinde cyane cyane igihe uri kumwe n'uwo ukunda. Iri jambo ntabwo ryagakwiye gukoreshwa. Nk'uko mu muco nyarwanda habamo kirazira, mu rukundo hakaba habamo kirazira. Iri jambo naryo tugendeye ku muco nyarwanda ntabwo iri jambo rikwiye. Irindi jambo ritari ryiza habe namba, ni ijambo bita ngo ni ugufata uduturu. Iri jambo rikunze gukoreshwa n'urubyiruko cyane. Guys, iri jambo si ryiza.
Iri jambo rikunze gukoreshwa mu gihe hashatse kuvuga gusubira gukora imibonano mpuzabitsina nyuma yo kurangiza inshuro runaka. Naryo ntago riryoha mu rukundo hagati yawe n'uwo wihebeye. Ubundi ijambo ituru rifitanye isano n'ibiciro by'uburaya mu Rwanda, aho ugura indaya ashobora kugenda yibaza ati agaturu kamwe nangahe. Mumbabarire gukoresha iri jambo buraya, reka tuvuge abantu bacuruza imibiri yabo, abantu bashaka indonke ariko bakoresheje imibiri yabo, niho hakunze gukoreshwa ino mvugo. Agaturu nangahe kamwe, agaturu kamwe nangahe. Iri jambo kuribwira umukunzi wawe cyangwa se kurikoresha kenshi uri kumwe n'umukunzi wawe, uretse no kuvuga kurikoresha kenshi atari byiza, kurikoresha si byiza habe namba. Irindi jambo ritari ryiza ushobora kubabwira umukunzi wawe mu gihe muri kuganira, rimwe na rimwe rikaba ryanazana amakimbirane, ni ijambo rivuga ngo nta rukundo rukibaho. Benshi cyane baganiriza abo bakunda bagatangazwa no kubona urukundo rugenda rushira, ariko kutemera ko urukundo rubaho ukanabimutangariza mu ruhame cyangwa ukanabibwira uwo ukunda, ntibimwereka ko nawe utamukunda, kabone n'ubwo waba umukunda. Ni iki kizamwereka ko umukunda? Ni iki kizabimubwira mu gihe nawe ubwawe utemera ko urukundo rubaho? Ese niba utemera ko urukundo rubaho, wowe waba urufite? Igenzure ndetse bihamane muri wowe. Niba utanemera ko rubaho, ubanze wisuzume. Niba wemera ko urukundo rutabaho, bihagarike winarugumamo, kuko uzaba uri kubeshya uwo muri kumwe, ejo bundi uzanamukomeretsa. Irindi jambo rikunze gukoreshwa n'abasore cyane ni ijambo rivuga ngo abakobwa bakunda utuntu duhenze. Yego ntawe ukunda ibintu biciriritse cyane, ariko se ni ngombwa kubwira umukunzi we cyangwa se kumuganiriza warangiza ugashyiramo aka kajambo ngo ariko abakobwa mukunda utuntu duhenze? Oya, impamvu ugomba kwirinda kumuvugira amagambo nk'ayo iruhande, niba ko kumukunda uba ubona ko atari materialiste, atari wa muntu ukunda utuntu duhenze. Ubwo rero kumubwira ko abakobwa ari abamaterialiste kandi nawe ari umukobwa, ni nko kumwereka ko nawe ari we. Ubu umushyize mu mujyi w'abo bakobwa, kabone n'ubwo yaba atari we, nawe ahita yiyumva muri abo, kuko nawe aba ari umukobwa of course. Si byiza rero kuba uri kumwe n'umukunzi wawe ubizi neza ko nawe uri umukobwa ngo uvuge ngo abakobwa bakunda utuntu duhenze. Oya, yes, bamwe barabikunda, ariko se koko ubona umukunzi wawe nawe ari muri abo? Attention, nujya kuganiriza umukobwa, jya wirinda kumubwira ko abakobwa bakunda utuntu duhenze kuko nawe ni umukobwa. Ikindi, abakobwa nimwe ngiye kubwira ahangaha nanone, hejuru mvuze abahungu, ariko namwe abakobwa ngiye kubabwira, uzirinde gukoresha ijambo ngo abahungu bose ni kimwe. Oya, abantu bose ntago ari kimwe. Nubwo wowe ukeka ko abagabo bikundira igitsina kurusha uko bakunda umukobwa baba ari inshuti, kubibwira umuhungu mubana cyangwa se muri inshuti ni kimwe kimwereka ko imbere yawe nta gaciro gahambaye umuha, kandi kugira ngo urukundo ruryohe aba yifuza kuba umwihariko. Gerageza guha agaciro umuhungu ndetse umwereke ko ari ingenzi, ndetse unamwereke ko ari umwihariko kuri wowe. Wirinde kumwereka ko ari nka wa wundi waguhemukiye. Bishobora kumwereka ko nta n'icyizere umuha, ameze nka ba bandi bose nyine abo ngabo wita ko ari bamwe. Irindi jambo, ijambo kuvuga ngo uriya mukobwa ni indaya. Guys, iri jambo rirakomeretse cyane, kabone n'ubwo nawe waba uri umukobwa urivuze uri kumwe n'umuhungu, nubwo bikunze gukoresha abahungu cyane, ntabwo ari byiza. Igihe uri kumwe n'ukunda, irinde kumwereka ko ugira ingeso byo kunegurana. Kunegurana mu rukundo, ashobora kuvuga ngo okay, uri ubwo aciye hano wasanga nanjye nzaca hariya, bakamvuga yumva ntagire icyo abivugaho. Ntandwanirire ishyaka,
Irinde kwereka umuntu mukundana ko ufite ingeso yo kunegurana. Muri rusange ni uko biri. Ikindi, ijambo ritari ryiza na gato mu muco nyarwanda ndetse no mu myumvire ya muntu bibangamira ubwonko bw'umuntu ndetse bikabangamira n'imitekerereze ye, ni ukumva ijambo ngo umugabo n'umwana wundi. Iri jambo rirakomeretsa cyane, kabone nubwo mwaba muriganira muri abagore cyangwa se muri abakobwa, muri abagabo cyangwa muri abasore, ariko bikaba ikibazo gikomeye cyane iyo umukobwa aribwiye umusore. Kwereka umusore cyangwa umugabo wawe ko umugabo ari umwana wundi, nk'uko bikunda kuvugwa na bamwe, ntabwo ari ikirungo ku rukundo, ahubwo ni uburozi ku rukundo. Ni amwe mu magambo mabi ushobora kuba wavuga akagusenyera mu gihe wubatse uri umugore. Mu gihe uri mu rukundo n'umuhungu, ahita yumva ko nimunabana nta gaciro uzamuha, ahita yumva ko uzamufata nyine uko wishakiye, ugendeye ku ijambo ngo umugabo n'umwana wundi. Abantu mubifite mu mitwe no mu bitekerezo, muhanaguremo iryo jambo. Umugabo ntago ari umwana wundi. Mbese niba umugabo ari umwana wundi, wowe uri umwana wande? Twese tuvuka ku babyeyi batandukanye, ntago mwagiye kubana, nta nubwo mwabana kuko muva inda imwe. Ibyo ntibibaho. Ibyo numara kubyakira wanabishyize mu mutwe, uzabiha agaciro ndetse nawe uzumva uwo uriwe. Ikindi ari nacyo cya nyuma, ijambo ritari ryiza ndetse ritazigera riba ryiza ni ukubwira umukunzi wawe cyangwa se kumuganiriza umubwira ngo nta muntu wantesha igihe mu rukundo. Niyo waba uvuga ibyakubayeho, irinde kwereka umukunzi muri kumwe ako kanya kutajya utinda mu by'urukundo. Kuganiriza uwo ukunda ntibisaba amashuri gusa, bisaba kwigengesera birenze. Bisaba kwitonda, gushishoza, kumenya ubwenge bw'ibyo uri bumubwire. Nawe wabona utundi tugambo rero turyoshye kandi twiza ushobora kubabwira umukunzi wawe, atari amagambo akomeretsa ashobora kuba yatandukanya urukundo rwanyu. Hanyuma rero ushobora kuhabona andi magambo atari meza, ushobora kuba wakwirinda cyane cyane imvugo nyandagazi n'utundi twose twatuma yumva utamwubaka uko bikwiye ndetse utanamwubaha. Niba ayo magambo yazi ndetse ukabona yumva, irinde kuyakoresha mu rukundo rwanyu. Mukomeze kugira ibihe byiza rero. Ni ibiganiro bya Amora Max TV. Mugitega amatwi, nta nubwo muzarekera kubitega amatwi mu gihe tuzaba tugihari, ndetse dukomeje kwifuriza n'ibihe byiza. Subscribe ko batarazikora, comments, share ndetse na like. Mukomeze kugira ibihe byiza. Bye. Amora Max TV. Nothing but love.